oye intare za sarambwe n'abazishyigikiye mukomeze mubasengere kugira ngo ejo nejo bundi tuzumve ngo iki kibazo kitsembatsemba kitsemba bwoko kiri kigishyizwe ku ruhande izi ntera hamwe ziratashye cyangwa se zigijwe zigisangane cyangwa ikinshasa aho bene wazo bari ahasigaye abanyakivu bishyire bizane murakoze nakoze manzi bo dukomeze na rukaka abandi bazamutse muzamure akaboko kugira ngo tumenye uko tubakurikiza hari Bosco wazamutse hari my Rwanda I don't know niba uredi kuvuga ariko rukaka go ahead noneho dukomeze murakoze excuse okay murakoze murakoze bamwe mwaramutse abandi mwiriwe ntago ibyo nari ngiye gusubiza umuntu urabavuze ngo target ni Goma giye kubwaje no kwibuka ko Goma ofuga kuri twebwe kubakunda amahoro kubaheza mu buhunzi ni yagombye kuba ariyo papasi kangira ngo nubwo twe tunukuganira non sont pas des politiciens mais turaganira mais ya corps diplomatique est là ya corps politique yakor arme bose bari hariya bazi gikorwa bazi kiza bazi kibi icyavamo ngo ni giki burya intambara yo mu mugi n'intambara yo mu cyaro ni ibintu bibiri bitandukanye nkuko tuzi neza ku buzima bwo mu mugi n'ubuzima bwo mu cyaro butandukanye ni nako n'intambara burya byose biratandukanye mu nivo yari yose ariko ibi bizazanwa nuko hari kuba abaturage ubwabo bose barambiwe intambara sinzi umupapa wabivuze ahangaha siritu nko muri Goma burabona nka hari nk'amakartie amwe yitwa quartier Katoyi quartier Mabanga quartier Ndosho ara na makartie abamo amabandi ateye ubwoba amabandi abasore batagiba badakora abasore batunzwe gusa no kwiba no gusahura no kwica uko wagiye kwiba wagiye gusahura ajyanwa no kwica n'ubundi uko yabuze icyo ashaka arakwica gitu so rero M23 iso pula seulement pour les négociations revendications zabo zigasubizwa zamara gusubizwa ibintu bikajya mu mahoro uyu munsi kano kanya mubonye tweet za Berta Bisimwa chef wa diplomatie amaze kubivuga mu kanya ngirango n'abandi benshi bari kubivuga kwigaragaza yuko nibura M23 yabashije kuresista usiye ko nta nubona rwanirega ese umutekereza ko kuba babasunika bakavaniriya bakabyita retraite stratégique bakabahanyuma ngo ni montée en puissance ukabavana mu cyanzu icyanzu ufite imbunda eshanu ukamanuka kamaze kugera no les armes automatiques ukaba ufite no za drone ziba pilona zikabareba abantu bakinjira muri kicanga bitwaje ingabo z'u Burundi bagatwika amazu ku nturo baka ibi byose abaturage barambiwe intambara barabizi neza ahantu M23 nyuze iririmba amahoro bakabona amahoro ibyo muzabibona ko Igoma biragoye cyane ko kano kanya bajya muri stade ngo bagiye ku assista ku mupira cyangwa kuri ku kindi cyacyo cyose cyo guhuza abantu igihumbi mu gihe rucuro mu gihe kiwanja bari kubyina insinzi bari kubyina bari gukina umupira bari gukina umupira kandi barya bakaryama bagasinzira ibyo byose nibigaragara abaturage n'abana biza rero bose abantu ikanyarucinye hari impunzi tari munsi y'ibihumbi nibura nk'ijana bisaga wenda nk'umuntu hazi neza cyangwa utahazi we wa kumubwira ntabwo abyumva kanyarucinya na ahantu ibyo kurya n'imbarwa kandi reta ubwayo nta bushobozi ifite kuba yazitunga n'imiryango ntera nkunga nayo murabizi ibiri kuberaho oni murabizi ibyikora buri munsi so rero zira mpunzi zose zimwe zirazamuka bwa mbere zabanje kugira bariyeri y'iki yuko zidashobora gutanguza iri muri za kibumba cyangwa za rucuro kubera ko leta yari yarafunze iriya mihanda yose ariko M23 nyuze bamwe baragenda bacomoka bazamuka uri hepfo akagwamagara mu nkamba babye tuyo no twebwe no dufite amahoro bakifuza kuzamuka uyu munsi M23 rero irabamonoye irabamanura ibagejeje mu marembo noneho mu muryango neza aha twebwe turinda kubikonfirma cyane kubera ko na hantu tuzi ni ikintu kigaragara ko bari kwirukanka bakijijwe n'amaguru kubera iki hari impamvu ebyiri impamvu ya mbere no kumenya ko kisegeta arwanya intambara y'ikinyoma intambara yo kugira ngo agume ku butegetsi intambara yo kugira ngo ashotore u Rwanda nibura rewe ku Rwanda rwakwinjira mu ntambara ibi ngibi murabibona ko itangazo rabio tamaze kudusomera noneho ngo byabo ngo ouvertement ngo le Rwanda est en train de guerre ouvertement ça veut dire ntabwo byari byo
ni ukugira ngo barushotere gusa nibura hagira ikintu kituma nibura u Rwanda rwakwinjira kandi Rwanda ndabizi ndabazi neza nzi ko ari abantu diplomasi yawe utayizi utarayibona utayizi utakeneye kuyumva utayizi nuko afite urwango muri we nka bya bihomora byacu ariko icyo nzi cyo neza nuko intare za sarambwe zihari zimeze neza icya kabiri usiye kuba Kongo rikishaka nukwibuka ko ingabo za FRDC aho zanyuze hose usiye kwipamba abandi bavangoni askar combat no kwambara gusa naho buriya inzoga bayajyagingira kwicupa ntago yajyagingira muri mwimbere ngo imezite ibo rero bagafashwa n'abara mercenaire nta mercenaire urije gupfira ku rugamba maidia usiye kurasira kure niyo bagize ku rugamba barakwije ngo barasa gutya babona eventure iraje bakirukana nta mu romane uzajya gupfira hariya ibyo ni ibintu tujye tunabyibagirwa nta mobiliga uzajya gupfira hariya nta morasha uzajya gupfira hariya eda n'abarundi nabo n'ukubyibuka ko n'abarundi baza kandi ngira ngo murabona bamwe barapfuye abandi barafatwa mpiri ibyo afande yavuze ko umunsi umwe azaberekana yerekanye imbunda ariko bo ntarabaza nako azabaza je sais bien ndamuzi kandi ndamwizera corps diplomatique ya M23 ndayizi neza irabikora rero bariya bose uko babikora kuriya nta uzaza gupfira abakongomani ubwabo baripfiriye ubwabo ahangaho umuturage aravuga iki rero umuturage we yifuza ko uje wese amuha amahoro niwe yifuza kandi Goma kugira ngo ibye nuko ino axe ya rucuro igomba kubifunguye ya East African Community Region Forces bari baragerageje ariko ntabwo ibintu bigenda neza uko bishaka kuko niyo bageze ku mabariere ya FRDC bazamodoka bazisoresha kwikuba nk'icumi nta mushahara bagira murabizi neza ugiye muri axe ya Masisi ubu ngo axe ya Kicanga irafunze ni problem axe ya bisigaye axe ya Nyamitabo ko ritebero ni kibazo nta irafunze unuvuga ngo axe yabifunguye ni axe ya yenda iva mu bihambwe na rubaya unyuze mushaki indi kabiturutse he hagana hehe izangungu turutse hepfo za Minova niho honyine haba hafunguye kandi arose ntago waka provisiona ni uri umujyu tu n'abantu barenze miliyoni 2 bari hafi muri miliyoni 3 ni kibazo ibindi bizaturuka zirazano wenda ma produit fini nabyo ni kindi kibazo ahandi hantu habafunguye rero ni mu mazi turutse za Bukavu naho n'undi mujyi munini nawe ukeneye utazabona ko ibintu byose bizaca muri Bukavu ngo bigire muri Goma uri umujyu urafunze rero kubwa ibyo rero M23 ansoa na robaita yabivuze neza kandi Imana imuha umugisha imwongerere ni ukuvuga ngo M23 yo ntabwo iri ngo gufata Goma ni nayifata icyo M23 ntekereza ko ishobora gukorana ikintu kimwe ni ukwinjira mu marembo ya Goma igastopa igaragara hariya kuri avantage nibura ebyiri avantage imwe nta ndege iri busiro kwa provisiona imbunda iturutse Kinshasa cyangwa Bukavu cyangwa Kisangani no icyo gihe indege zo mu kirezi zirahagarara haze izifitiye akamaro abaturage nta mbundi nta zuko yose kwagurukira biragoye kugira ngo igere haraje kurasa M23 suko yirasa kwiva ibukavu izaza bayireba kuko ahantu M23 yabiri ibireba Goma hara hasi bihareba ibiri hasi ubu ndavuga ko wegeye nibura akanyarucinya kuri trois antennes nibura acyo ni kimwe numva ko ikintu gisigaye cyo mu kirere cyose kiraba gihagaze nta uzaza kurasa M23 n'indege ibyo ntibishoboka icya kabiri kisaje ati azaba force kandi za force n'abaturage abe force n'amahanga please kuko bambwiye ati negotiate ntago bishaka iwara provo ku Rwanda agaprovoka ko M23 kwinjira mwe kandi M23 ntiyabikora nayo kujya mwinjira mu hariya abaturage nta kibazo bafite bazayakira nayo mbiko bafite témoignage yuko muri rucuro na Masisi ahantu M23 anyuze hose kandi rimwe si na kabiri subwa mbere si n'ubwa kabiri babazi ko M23 itanga amahoro ishaka amahoro ibyo byose rero usibye ziransoresore za Bazalendo bise za Bazalendo ntekereza ko hariya akimara kuhagira iriya baraba mercenaire bose muri Goma bazahava birukanka ntago bazasigaramo kuko bazasiganwa nuko uvuga bati nose niba dufungira muri mwisa niba dufungira sake tuzacahe ku kibuga cy'indege bagifunze niba dufungira sake tuzacahe biza bazaba obligé baraba oblige uyu munsi cyangwa ejo cyangwa undi munsi M23 agira akanyarucinya baraba usigiye abasirikare n'abazalendo na Odro ko bahaza amagara bataye ubwenge ariko aba mercenaire bose barakizwa n'amaguru bafata indege zihuta cyangwa bafata ubwato duhari ubwato bwinshi ikindi kandi ziko ko nta aircraft yo mu mazi ifite yavuga ngo ni indege zahagurukira
bizaba ngo obligé ko bara mercenaire bose bara ba diplomate aha ndavuga aba diplomate nibura guhungira mugi none mu mugi usigare muri kao none icyo gihe M23 gupilona leta kuyibye ati c'est ça bakaguma bagagara ku ruhande rwawo ntinjira mu mugi kwinjira mu mugi byo uyu munsi hajya kuba muri kugira ngo example typique pushite kicanga no mugi tuye nabantu batarenze 60,000 cyangwa miro babaye benshi baba ntago barenze 180 babaye benshi aho mbahirukira ntago barenze 60 niba kwinjira muri kicanga byarasabye strategy kicanga bakayifatisha kugira kuyifatisha strategy kubuta uko barwanye bararwanye yego ariko strategy na technique bari byo bikora muri kicanga niyo mpamvu mwabonaga bayivamo bakajya ku ruhande bakakora manuva zabo za gisirikare ariko atabamo kwinjiramo kumanywa gutya bagomba bayinjiye muri strategy twese turufata kicanga bari twase we bayivuyemo we oya rero gumayo byasaba imbaraga zikubye inshuri igihumbi kwinjira muri Goma nkuko binjiye muri kicanga so birasaba rero hari ako kwinjiramo harimo abantu benshi abasore sore kwinjiramo ni ikibazo bahaza amagara birasaba kumenya uburyo M23 yakwinjiramo bigasaba precaution nyinshi cyane kuryo atameneka maraso kuko amenetsa maraso baravuga ati no les 23 en carnet ya carnage ya Goma noneho bayikuba inshuro 10 nkuko bavuze ngo kishisha hapfu y'abantu 300 hapfu interamwe nabwo 13 icyo ni ikintu cyumvikana kandi kigaragara ko hano saba kwitonda abantu bariho batuvugira ngo nubwo turaho tutari abanyapolitike tukumve ko kwinjira muri Rwanda cyo gikenewe cyane sicyo gikenewe nko guhagarara kuri 3 antennes ugagarukanya rucinya ira base militaire y'isirtu ya aérienne ikagenda igahagarara igacika intege asigaye bakanyura inyuma bakajya gufata za nturo na za mushaki none bakabufungira mu mayira bakabataka icyo bashaka kisekita zaba obligé kandi cyo gihe Rwanda ntizagwinjiye mu ntambara ntarwo tegeye kwinjiramo keretse warurasaho nubwo warabate wagikura so Rwanda ngo barugire vestet in province ako ni imyiharo ni bwa undi bwa bupfizi ni mpfizi zivuga na sebukunduguru nduka dupfizi tutaramenya kwimya tukiri dutoya tukaza tukavuga ibyo bishaka ubwo mura ubwo rekanze purushite mbonye n'umuntu za n'umunyagwa na ruvumba rinjiye nyaboneka muhire nyaboneka Denise nyaboneka Rabiot mumenye aho turinjiriwe mubimenye wasigaye rekaze nshite mvuga nti kingenzi kuri twebwe nuko tubona amahoro mvuga twebwe n'abaturage M23 irarwanira abaturage irarwanira inyungu z'abaturage ntirwanira kubona ministeri ntirwanira kubona igisirikare irarwanira k'umuturage wese abona amahoro cyane cyane twebwe duheze hanze tukabona amahoro yes. reba uwo munyago mbashyiriye hejuru waturutse kibumba gusa Niko ngaho mundebere bavandimwe mumbwire niba kandi izo ni nkeya urumva sinari gushobora kuzishyiraho zose ubwo abantu barongera bavuge ngo twazihawe n'u Rwanda nicyo kibazo urazibona nazibonye urazibona reba nizo scopes izo scopes zirunze yes sinzi niba n'abandi bari kuzireba njyewe ndi kuzibona zirunze nyange nari nzishyize ariko sindi kuzibona zigiye zo kanya muri kuzibona hemwe oya ntago zari zajyaho awushyizeho ushyizeho eno me anderute ni wishyizeho oya buretse mana muhi jya kuri stati yanjye uzivane uzishyiraho ngaho bazirebe kabisa okay uyu munyago noneho ngeho hari abari kumbwira ngo ziriho bahagaga zirahari ntabwo ari izina rinabonye ariko kandi urabizi ko batashobora kutwemera gushyiraho amafoto arenze enye urumva ariko izo nizo mbashije kubasha gushyiraho kugira ngo reka ndebe ko babaza rende ubongera kunuka bavuga ngo ni za demiriti niba ari demiriti kangahe ariko ibibazo biragoye none se ko nazo mbona ari sinayipu ariko mwana reba na za sikopusi zirunze hasi ariko nazibonye zirunze ku gishitingi ku kibashe reba nizo sikopusi zirunze
ariko nonyego bagira ngo nibiyenje bagenda bagahondagura nifuni cyangwa nisuka ahubwo wagira wa mugani ni nko kwiruka kumbeba imbere karishye bamwarete nonyera ubwana niyo rijya rubwana akaza akazireba wowe ukavuna umuhedo oya ariko uzireba na ruvumbu buri yaraje kuvuga ngo ngo twapfuye gake ndamuzi na ruvumbu ni kwajya avuga ako ngo avuga akavuga ngo nundi turacyabica mwapfuye gake icyo no azabyumva ashaje hari uwampaye imirambo y'abantu bacu bishe barabafotora baba sivile ndaje mu kupita imirambo nka 500 ya bene ahita mburoka ntabwo nzongera kubababarira muzana umuriro mbaho umuriro muzana amahoro mbaho amahoro that's it ibintu byo kuba beza ejo bundi navuze imirambo baravuga ngo hano ngo ntabwo ishoboka ngo mbe ngo abantu bapfa barenga 500 bigakunda tongo honyine aduyi waguye yararenga 400 tongo honyine rumva ahantu barabasore bahetse isezerano nta mwanya bafite wo gutakaza kuri izi ngegera zirirwa ziza kwirundarunda ngo zije kubabuza gucyura ababyeyi babo hashtag ahagaritse ibyo kurya se baratekereza ko banyina bari bugehe rumva ahagaritse ibyo kurya inka zacu baramaze inzu baratwitse abantu barishe ehe bizabagora kongera kuvuga ijambo rikumvikana barabicanye ndakubwiza ukuri reba nindi nashyizeho leta ya amerika ikomeje gusanksiyona iya gisegeti rumva none b'abanyamakuru b'interahamwe bari kurira ngo bizakomera cyane ngo kugira ngo leta ya congo ikomere ngo niba ari muri diplomasi n'ibiki I'm telling you bro izi nkoramaraso uzazijya inyuma wese bazatsindanwa niyo waba uri igihugu kimeze gito ukajya inyuma abantu bakora amaraso you cannot survive I'm telling you kandi Burundi is going to be the next njye ntabwo ndi umupfumu ariko wenda navuga ngo ndi umuhanuzi Burundi mu burebe iyi myaka turimo ntabwo tuzajya kunama Burundi uriya mugabo ataragenda ahetse amaboko I'm telling you ntabwo Mobutu ni uku byatangiye Mobutu yari umwe mu ba perezida Afurika yose yemera neme nisi urumva fight imyaka yari amaze ku butegetsi ariko umunsi yaje mu nkotanyi guhagarika inkotanyi guhagarika jenoside my friend it was over urumva it was over nta muntu ushobora guhagarara inyuma y'amaraso atariho urubanza bagatsembatsemba abana bagatsembatsemba abagore ejo bundi hari umusore wari waraheze mu nzu yarabuze uko ajya kwivuza intambara zaramuhejeje mu nzu yarabaye nk'uruzingo amaze abarundi yo yase yari ishinzwe hariya irareka interahamwe ziragenda ziramurekipera hariya burungu ziramutemagura zimutemagura mu ibice ziterera aho ngaho urumva ntabwo abantu nk'abo ngabo kubajya inyuma ngo bari kurwana ubwabo konsiyanse yabo iremerewe n'ibibi bakora ideoloji niy'ubwicanyi nta kindi kintu imbere n'inyuma nta terambere kuko iyo baza kuvuga iterambere hari atongo hari haba harabaye paradiso FDR yavugwaga mu gukora miliyoni 78 ku mwaka kandi ariyo yari ifite tongo for 18 years tongo ikaba ikimeze nka tongo nyine ko yakabaye tongo kuva Yesu yaza yarema Congo ntabwo ushobora kumbwira ngo hari abantu ngo ni abantu wakwifuza ngo baze ngo mubane no urumva iyi ambition ya nkuru nziza yo kumva yuko agomba kuza kwivanga mu bibazo bya Congo akica abantu nawe ruriye abandi rutamusize urumva nzi yuko ibi bintu yagiye kubyinjiramo abizi yabanye n'interahamwe yarazitoje ariko noneho kugenda kuzifasha kwica bene wacu ntabwo yari azi ko Imana dusenga nawe izamukubita urushyi wanide agasanga ingoma ye iri mu bushwambagara nk'izindi nk'iya Congo iya Congo nayo kuva yatuvana ku butaka nta yandi mahoro yigeze igira icyo giyaheruka icyo nzi cyo umuntu wese ugambirira kugenda akica umuturage akamwica ntacyo amuhoye akamwiba ibye
akaba M cyangwa se gahunda afite ari yo kugenda kumucucura no kumwica. Ari abantu badukoreye ibi bimwabantu mwe nuko tutajya tumenya n'ukuntu twabisobanura. Ariko ibi bibadukoreye nta buryo umuntu ashobora kubufata ngo abukire muri terime z'amagambo abantu bakoresha. Umuntu kwica akagutemera inka izisiga akazijyana